uyu munsi hamwe n'ubumenyi Technology Limited tugiye kwiga Python. So kuri video yacu ya mbere tugiye gutangirana na installation ya Python muri computer zacu. Njyewe iyanjye mfite ndimo nkoreraho ni computer ifite mo operating system ya Windows 10. Reka dutangire. Mu gutangira kuinstalla Python muri computer zacu, ufungura internet browser yawe ukajya ku rubuga rwa Python arirwo python.org. Kimaze kugera ku rubuga rwa python.org, hano ubonamo information zose zijyanye n'abakoze cyangwa se n'abanyiri no rubuga rwa Python. So kuko twige tugiye gutangira installation, turatangira downloadinga setup ya Python. Downloadinga Python ujya hano kuri download, ukajya kuri latest version y'iyo Python igezweho ni 3.8.3 for Windows. Downloadinga. By default Python iba installed kuri C, ariko ushobora kuyihindura bitewe naho wifuza ko iyo Python yawe uyinstalling. Ubwanjye ngiye kuyinstallinga kuri C. Gutangira kuyinstallinga kuri C drive, kandi hano kuri customize installation ukajya kuri next. So kuko ngiye ndashaka kuyihindura nkashyira kuri C, then ngakuritingamo folder yitwa Python. Mukurikirane neza buhoro buhoro, ntabwo bigoye. Then urabona ni folder yitwa Python. Iyi folder ntabwo tuyifite kuri local disk C yacu, ngiye kubanza creating iyi folder nshaka gushyiramo setup yanjye. New folder Python, then ngasubira kuri installation yanjye ngakanda install. Okay, murabona setup yacu imaze kuba installed successfully. Ujya muri no folder yacu ya Python, urabona ko deja ino Python yacu yonstallinzemo. Okay, nyuma yo kuinstalla Python muri computer yacu, tugiye kureba ko yaba yagezemo muri mudasobwa zacu nkuko twayishyizemo. Kugira ngo umenye ko yagezemo, nta kindi ujya hano kuri start button ukandikamo ijambo Python. So Python urabona hano bagiye kwereka Python dufitemo Python ya 3 n'ibice 8. So muri no command prompt rero, kugira ngo utestinge ko Python yawe ikora, hano ukoramo udebuggingiramo ama code ari simple code. So urugero dushobora kudebuggingiramo ama operation arithmetic. Operation arithmetic tuzi harimo guteranya, gukuba, kugabanya. So reka dufate nka operation arithmetic isanzwe zo guteranya. 6 uteranyijeho 87, then ugakanda enter, igisubizo ni 93, kandi ni igisubizo cyanyacyo, bivuze ngo Python yacu iranstware neza cyane. Hano nta kibazo, dushobora gutangira kwikoresha. Ushobora gufata urundi rugero, dufate indi operation arithmetic nk'iyo gukuba 900 dukubye 765, igisubizo ni kiriya. Python yacu irakora. Dushobora kugabanya 900 tugabanyije 900, igisubizo ni 1.0, bivuze ngo Python yacu nta kibazo, biragenda neza. So nyuma yo kubona ko Python yacu ikora muri computer zacu, tugiye kuinstallinga icyo bita IDE. IDE bivuze Integrated Development Environment. IDE idufasha iki? IDE idufasha kwandikamo ama code mu buryo buri complex. Nuko ngo ushobora gukenera gukora website, ushobora gukora mobile application, ushobora gukora e-commerce, ushobora gukora any application iri nini, wayikora ujyandika muri IDE yawe. IDE dufite zikoreshwa muri Python ni nyinshi, buri wese atora bitewe niyo yumva akunze cyangwa se niyo amenyereye kuba yakoresha. So IDE iri most usable cyangwa favorable IDE muri Python bayita PyCharm. Kugira ngo uyigereho nta kindi, ujya kuri Google ukayidownloadinga bisanzwe, umaze kumenyera. Umara kuyidownloadinga ukashyira muri location folder yawe ushaka kuyishyira, aturutse warangiza ugatangira ukayinstallinga. Njyewe yanjye nayishyize kuri desktop, nshobora gutangira kuyinstallinga nta kibazo. Kuyinstallinga nta kindi, ukora double click kuri iyo PyCharm yawe setup, then ugakanda kuri run. Urabona ni welcome to PyCharm community edition setup. Kuinstalla bisanzwe, next. Ya then hano uratoramo launcher ushaka.
launcher ushaka ni ya kuko dufitemo 64 bits. Okay, .py add open folder as project, ushobora gucekinga n'izi ngizi, add path variable to restart needed. Yes, ntacyo bitwaye. Tukande next, then install. Okay, IDE yacu yamaze kuba installed. Kiri hano urayibona, ushobora kuba ijyaho ukayikirika ugiye gutangira kwandika amakode yawe. So kwifungura nta kindi, wijyaho double click ukayiklikingaho igafunguka. So yimaze gufunguka nibwo utangira kuba creating project cyangwa se wa creating izindi file muri inside your project yawe. Okay, urabona twari dufitemo project. Ushobora gutangira creating project, ujya hano kuri file ukandika new project. New project yacu hano uyita izina ushaka. Izina ushaka dushobora kwita project 1, project number 1, project number 2, number 1 ya reading. Sibyo, iyo umaze kuyita izina ukanda kuri no button ya create. Okay, ugategereza igafunguka, ibina creating environment. Okay, project yacu imaze kuba created successfully. Ni yingiye twahise project number 2 iri kuri ino location, nabwo iri kuri location ya computer yawe, nta kibazo. Kujyamo rero uyu mushaka kwa tugiye hano tugiye creating a simple file, tugiye creating a file to printing hello world muri no project. So reka du creating simple hello world. Ku creating a file kuri project, ujya kuri project ukora right click, because right click bakireka ama option yose. Urabona tugiye creating a new python file. Hano ushobora kuba creating a package, directory, file, new scratch file, html file nimushaka kulinkinga. Bibitsanya tubibona buhoro buhoro, ariko for the hano bwa mbere tugiye creating a python file. Python file yacu tuyite hello world. Kimaze kuyandikamo nta kindi, kora kuri enter. So urabona hanzemo hello world.py. Wibuke turimo twinstalinga ino IDE yacu twatikinze .py, bivuze ngo ni .python. So muri programming language nyinshi, so iyo ugiye creatinga ahazaho extension y'iyo project, y'iyo language irimo koresha. Urugero .php, .html. So kugira ngo rero uraninge uza hano kuri run, ugiye ku debugging. So okay, run ugiye kuraninga iyo file yawe. Kwiraninga rero bakwereka option, uraninga iyo file yawe bita hello world. Urabona output, icyo twexpectinga kubona nicyo tubonye, n'ubwo ngo iyi hello world niyo yabaye printed hano muri console yacu. So mwakoze cyane. Sasa reka no video yacu tuyirangiriza ahangaha. Turabashishikariza gusura YouTube channel yacu ariyo bita Ikaramu TV, mugasharinga. Ikindi ushaka kubona izindi note, kwinteractinga n'umwarimu, kubona ibyisumbuyeho, wasura urubuga rwacu rwa internet ni www.ubumenyi.net. Kuri no rubuga rwa internet iyo urugezeho ukreatinga account bisanzwe, kuri registeringa ugakreatinga account, uhabona amasomo menshi atandukanye, yaba ari muri secondaire, yaba muri TVT, yaba ya technology nkaya ngaya twaye dushyiraho. Icyo bigufasha iyo ugeze ku rubuga rwacu rwa internet, uhuramo n'abandi banyeshuri benshi, kuko ni virtual class. Ubona abarimu, ushobora kubaza ikibazo, ushobora gutanga nayo inyunganizi nk'umuntu wabyumvise. So turagushishikariza gukomeza gusura urwo rubuga rwa internet no kurusangiza abandi. Murakoze cyane, murakarama. Ubu ni Ubumenyi Technology. Tubonane mu zindi video z'ubutaha. Shalom shalom.